yego arababwira ati mwabaye muretse kugenda ko mbonye muri abantu b'Imana ngo abakarabye ibirenge aragenda abwira Sarayi umugore we aramubwira ati Sara agira vuba vuba mubagira abantu b'Imana ngo bamaze kurya no kunywa baramubwira ngo Sara arihe umuntu nkurikiye reka mubaze ikibazo nawe nkubaze Vita yemezo yari yafatiwe n'uburemere bw'icyaha yego wenda base bari banategereje nabo bandi ko bazaza bavugwa wenda se yari n'amakuru ashyushye n'iki cyane cyane ko n'imbabazi yagomba gusaba nk'umuntu ufite izina riremereye zagomba gutangwa na biro ya ADPR wenda se ntibabiboneye umwanya kubera imirimo myinshi bagira ariko icyo mbona igihe cyari ikingwa zihabwe kuko aravuga ataha ni mu rugo rega nta mwana uvi wabo njya numva bavuga ngo runaka ngo yavuye muri ADPR ntabwo avamo ahubwo ni nko kwakunda umwana ave imuhanga akajya ikiga abibwira abantu babyumvise kuko ibyo ni nako iyo protocol nyine yakabaye ikorwa yego kuko icyaha cyatewe cyaramenyekanye byari ngombwa ko abantu bamenya ko nyine yahindutse ari undi muntu mushya so ikiriya cyo mbona nta kibazo cyane byateza abanebwe n'Imana yego aravuga ati ngiye ibyaha kujya nkora rega ntabwo byambujije kuririmba sa Uganda hose yakoraga ibiterane na hano yabikoraga kandi yitwa ngo ari inyuma y'itorero wenda ntiyakirwaga muri uwo muryango wa ADPR ariko kandi yakirwaga ariko kandi ntibyamujije kuririmba ngo abantu bafashwe rero none yashatse gukora cyo ubusabane n'Imana none abikore ashimwa n'Imana ndetse ashimwa n'abantu so nicyo navugaga niba umuntu akubwiye Vitali ntabwo nshaka kongera gukora ku mpemburo yego ariko ntabwo akubujije ko icyo kintu kizi cyangwa se usanzwe uzi kubikora yego ahubwo yabonye udakenewe muri icyo gihe kubera impamvu icyambere uretse no muri ADPR no mu yindi miryango no mu bindi bintu hagiye habaho impinduka kubera n'iki cyorezo cya COVID icyambere abo bantu barahembwa kandi tugiye kumara umwaka n'igice amateraniro adahari amaturo bahembwaga ntayahari kandi buri kwezi bagomba guhembwa nibyo bibatunze byaba na byiza unababwiye tureka mbabohore mwe gukora full time mujye muvuga ubutumwa nk'ivuga butumwa nyine bisanzwe ariko abakozi bakenewe naba ntekereza ko nabari abakozi kandi basigayemo bizatuma babaho neza bazabona ibihagije bakore batiganyira ibyo ni ibintu bisanzwe cyane cyane ko hari nabo bagiye banahagarika wabonaga bindi ngombwa umuntu afite iduka mu mujyi afite kwasiteri mu muhanda afite ishuri rye rya privé yarangiza akaza no mu rusengero nanone kandi ubwo araza rimwe mu kwezi akenshi iyo ushaka kunoza umurimo biriya ni ibintu biba bisanzwe kandi bigomba kujyana n'impinduka z'ibihe nuko ibintu biba bimeze numva rero nta gikuba cyacitse cyane cyane ko nari amategeko rega bakuraho ni nabo bayatora rero akenshi ahubwo mba numva banapfa ubusa wowe washyizeho itegeko none rimaze ndibuka nka mbere bajya gukuraho indembo bashyiraho uturere izi indembo zari 12 byabereye hari Muhanga mu matora bajya gushyiraho uturere hari abantu basinye ku itegeko kandi riri bubakureho yego arabizi ngo yari regional kandi iryo tegeko amaze kurisinya mu kandi kanya ukamwumva kuri YouTube barandenganyije banzizije ibi kandi iryo tegeko yarishyizeho umukono mu matora ibyo ni ibintu bisanzwe rero mu kazi cyane cyane ko abantu bagomba gutandukanya ADPR no kuba umukristo njya mbona n'abantu bashaka kubihuza umuvugizi wa ADPR ni umukozi wa ADPR kuko ntushobora kuba umuvugizi wa ADPR utabanje kuba umukristo wa ADPR ni umukristo warizwa muri ADPR wabonye akazi yahemberwa agenda muri VWT afite ibiro ni umukozi wa institution runaka ibyo bintu rero ni akenshi ni usanga abantu batazi kubitandukanya no kuba habamo impinduka abantu bagahita babihuza n'itorero n'abakristo n'ibindi bintu byinshi ibyo ni ibintu bisanzwe kandi abantu bagomba kujya bemera uko umuntu agira igihe cyo gukora ikindi gihe akavaho akaba akenewe ubundi akaba adakenewe icyo numva ari kimwe icya kabiri kijyanye n'itike cyo baguhamagaye kubwiriza ntibaguhita icyo n'icyaha Bibiliya iravuga ngo muzaba mugize neza ni mu muherekeza amahoro Paulo yarabitegetse yego umuntu naza mu rusengero rwawe n'abandi bashumba bankurikiye babyumve akabiri cyuya yambaye costume yayivanye dry cleaner jya kubisa imigeri hasi yasirimbye inkweto zarenzwe ivumbi agomba kugura siraje atashye agomba kunywa icyayi atashye yasaraye akeneye indimu yo kugira ngo ejo azongera avuge ukamugeza ku muhanda ukamupepera ngo Imana iguhe umugisha Bibiliya iravuga ngo bene uwanabishatse yakunkumura ibirenge umukungugu agasiga umuvumo wo kugusigira umugisha abantu badukurikiye babyige banabimenye ni nabo bateza abakozi b'Imana ni na za ntege nkeya zo gutangira kubasaba abandi bakanababwira bati Imana yambwiye ngo nudakora ibi urapfa nta nibi mubwiye kubera n'umujinya erega Vitali n'umuhanuzi babayahanura nabi
n'umuntu udukurikiye abyumve, ntuzahure n'umuhanuzi ubabaye. Umuntu nakubwira ati naburaye, mubwira uti beretse kunsengera abanza urye, mugaburire anezerwe. Aburahamu nta kindi yakoreye abamarayika. Kandi nusoma Bibiliya neza nshuti yanjye, nta nubwo Imana yari ibatumye kwa Aburahamu ngo yabatangiriye ku nzira munsi y'igiti. Arababwira ati mwabaye muretse kugenda ko mbonye muri abantu b'Imana. Ngo abakarabye ibirenge, aragenda abwira Sarayi umugore we, aramubwira ati Sara agira vuba vuba mubagira abantu b'Imana. Ngo bamaze kurya no kunywa baramubwira ngo Sara arihe. Umuntu nkurikiye reka mubaze ikibazo nawe nkubaze Vita. Yego. Kubera iki igihe cyose bahamaze baze kubaga ikimasa kikarinda gishya, batarabaza bati ese nta mudamu bamworo rugo? Bari bagiye Sodomu ni Gomora bafite umujinya wo kujya kurimbura umudugudu. Ariko ngo maze kubacuruza abagaburiye banezerewe, ngo baravuga bati Sara umugore wawe ari, aravuga atari mu ihema. Ngo baramubwira bati mutubwirire nubwo atakarirwa sa ko mu gihe nk'iki umwaka utaha azaba afite umwana. Yego. Ngo Sara araseka aravuga ati biriya si ibyo kurya babonye bitumye bavuga ni morale. Baramubwira bati ariko urasetswa n'iki ko nta kinanira Uwiteka mu gihe cyashyizweho? Buriya ntago ari ubuhanuzi kumwe umuntu avuga ngo Imana yambwiye. Oya, ntago bavuze ngo Imana iratubwiye. Ubundi umuhanuzi uhaza akoresha autorite. Umuhanuzi wishimye akoresha ububasha. Eliya yahagaritse imvura Imana itabimubwiye. Oya, ngo mu gitondo yarabyutse aragenda aravuga ngo ndashaka ibintu bimenyekana ko mu Isirayeli hari Imana. Aravuga ngo imvura ntizongera kugwa, ashyiramo n'ijambo rivuga ngo kugeza igihe nzabitegekera. Umuntu akoreye Imana umujyanye mu giterane, ngaho ngo herekeje korari ngo Kibungo, mumazeho iminsi 3 mu rugo barabizi ko bakeneye isukari, ufite umudamu, abana bakeneye umukate wo kujya ku ishuri, ngo wakoze ngo Imana iguhe umugisha, irawumuhera hese. Aho niho haziye bya bintu hari gihe twayaga dukora fundraising ndabizi, bigera ku rwego bagutumira muri fundraising ukumva umuvuga butumwa uravuze ati muzama ngahe. Kubera iki? Umuntu araje yigishije mu giterane, ndabyemera Imana yakoresheje abantu, ariko nawe yamukoresheje. Yabize icyo yasaraye, yabwiye abantu, yababwiye Imana bakorwaho, batanga miliyoni 10 utateganyaga. Uramubwiye ngo wakoze ngo Imana ikugirire neza. None si iryo kote yari yambaye ejo azarijyana mu kindi giterane? Iyo shati isaraye imeshesha iki? Bibiliya iravuga ngo bene abo barushwa no kugabura ijambo ry'Imana ngo mujye mububaha inshuro ebyiri. Hari ikintu nabonye cyane cyane nakibonye mu Rwanda. Uzajya kubona ubona umuririmbyi araririmbye hariya turahagurutse, niba ari umuhanzi runaka hararirimbye indirimbo 8, dore turi kurira abantu bari kuboroga. Nujya kubona ngo ubone ngo umuntu ufashijwe kurusha abandi afashe udupapuro araduciye yanditseho kera tamenya aho yadukuye, araje tumujugunye mu gahanga ngo Imana igumugisha. Ukabisha akazana mushwari yihanaguzaga ngo hanaguye inkweto ngo atwaye amavuta. Wowe nkurikiye ntayo twaye ntayo. Niba umuntu aririmbye neza ugafashwa, yagiye muri studio, fata 5,000 bimuhe. Ubwo uti ndagushyigikiye n'ejo uzasubireyo. Niba umuntu aje akakunezeza akabwiriza ugafashwa, aho kugira ngo ujye kumanaguza ibitambaro no kumujugunya impapuro, n'igihe uzazijugunya umuntu yasamye zigwe no mu kanwa. Fata isaha wambaye niba ari ufite umubwire utakira mukozi w'Imana. Akira ni wambare. Icyo gihe uzaba umushyigikiye kandi uzamukundisha kakazi. Njye nabibona, njye numva abantu bajya n'imaka ngo abantu ngo nigeze no kubikora mfata nkora korabo n'abaririmbye bahoze baririmba gospel baza kwivamo, abantu barasakuza cyane ngo naguye ngo nazanye abapagani. Ariko njye icyo nari ngendere nari ukubabaza kuki muva mu ndirimbo zihimbaza Imana. Barambwe baterega nta mafaranga abamo. Umuntu ajya muri studio agakora album y'indirimbo 8. Wende yayikoreye muri studio runaka indirimbo imwe n'ibihumbi 200. Yego. Turazikunze tuzibaninze ku buntu, sorry, tuzishyize ku ma memory card yacu. Uwo muntu ntabwo tumushyigikiye, ngo n'umwana wacu, ngo n'umwana w'itorero, ngo niba habaye igitaramo ngo aze kuririmba. Uyu munsi ntiwaririmba playback, urakora live. Umucuranzi avuye ku Nyundo kwiga umuziki, ntabwo uzamubwira ngo Imana iguhe umugisha ngo inucurange. Hari abandi bantu hano hanze isi irarekereje izo mpano irazizi. Yego. Kandi ntabwo dukennye, ahubwo nuko twize Imana gusa, tumera nk'abantu baba mu ijuru kandi turi mu isi. Paulo yarabitegetse, yaravuze ngo nimukusanye impiya tujye gukenura bera. Oh haleluya. Mukusanye imiya, umuntu nkurikiye uzarebe muri bino bihugu duturanye bya East Africa. Umwana aririmba indirimbo imwe akaba umusitari ku rwego rw'isi, akagenda mu modoka akagura inzu, indirimbo imwe gusa, igiterane kimwe cyonyine. Ariko twebwe hano uzasanga umuntu ari aho ngaho uriya indirimbo ze sinanazikunda cyane kandi nizo zuzuyiwe bundi ibintu nk'ibyo. Mureke niba mushaka ko twubaka ubwami bw'Imana, tugire urufatiro, tugire ibyo bijyanye no guherekeza abakozi b'Imana. Ryo nitegeko uwabishyizeho wenda yaba afite izindi mpamvu ze zihariye, cyane cyane ko nyine wenda ari nakabyumva. Ariko kandi nawe ntekereza ko abenshi banayoboye ADPR ubu babanje kuba bavuga butumwa, bazi imvune zabyo, bazi uko bananirwa.
none se baramwimitike yo kugenda kuki we bamuhaye essence ya V8 arakuraho itike y'abakozi b'Imana kubera iki nzabamo yishyurwa na ADEPR nuko ari mu kazi none se uwo nguwo nta kazi yakoze none se representant wa ADEPR azabwiriza konseri zose zabereye rimwe muri ADEPR ifite abakristo barenga miliyoni 2 sore miliyoni 2 zose azazigisha azakenera abavuga butumwa abo bita abavolontaire bajyaga babita ngo nabo ubushake ariko simbyemera ntabwo waba uri ubushake ngo ujye kubwiriza utahe n'amaguru hari igihe twajyaga mu biterane uri butahe n'amaguru bakakwakira amasaha agiye twabyitaga ngo ni uguhushura ukagira vuba ngo wirukanka utaza kubura kugera mu rugo igihe kirageze abantu bamenye ko isi irihuta dukeneye ivuga butumwa riteye imbere rigeze ku rwego rukomeye babyigisha abantu biga gukorera Imana erega hari ikintu ugomba kumenya Vital yego Bibiliya iravuga ngo uhereye none hahirwa bapfa bapfira mu mwami mwukatiye baruhuka imirimo n'imihati imirimo yabo igende ibaherekeje none se niba muri iyo mirimo harimo gusurana harimo gufasha bene data harimo Bibiliya iravuga ngo abera ngo basangiraga ibyabo none se niba ibyo bintu twigisha twe tudashaka kubyemera nk'amahame ya Bibiliya icyo gihe tuba tugiye kwigisha abantu idini ntabwo tuba turi kubigisha ibyanditswe byera ariko niba ari uko bimeze nge numva nitike nta n'iki batwaye kuko akenshi baranayiturisha iyo umuntu amaze kwigisha bashyiraho igiseke bati abakozweho duherekeza umukozi w'Imana none niba abo bantu bahari bashaka kubikora barayikuriraho iki baretse abera nabo bakagubwa neza nuko mbyumva murakoze yego uvuze kuri aka kantu k'abaririmbyi k'abahanzi mpita nibuka umwe mu baririmbyi ndekeza ko ni inshuti yawe kuko nawe ni umuhanzi wubatse ADEPR cyane ni uwa kera yitwa Theo Bosebabireba Theo Bosebabireba muri iyi minsi turi kumubona ejo bundi yari amaze iminsi atari mu Rwanda yaje mu itangazamakuru ari gusaba imbabazi mbere yaho gatoya twari twabonye abadamu baza mu itangazamakuru bavuga ko babyaranye na Theo ariko akabatererana Theo nk'inshuti yawe ibi bintu kimara kubona aba badamu baza mu itangazamakuru ntabwo wigeze ugerageza kumuvugisha ese wabyakiriye gute kumuvuga butumwa mugenzi wawe ntago byabanyoroheye wenda ko namuvugisha ariko cyane nta nicyo nari kuba muvugishaho ahubwo nagaruka ku gikorwa yakoze ubundi gusaba imbabazi ni igikorwa cy'ubutwari ntabwo ari ubugwari ni ubutwari gusaba imbabazi Bibiliya dusaba kwicisha bugufi tukemera kandi tugakizwa noneho rero kuvuga ati ngewe hari ibintu byagenze gutya kandi kugira ngo numve mbohotse n'umurimo w'Imana waguke cyangwa se urushe no gukorwa neza nta kango nonwa cyane cyane ko n'itorero ryari ryaramuhagaritse yego amakuru hari nuko yarisabye n'imbabazi ariko ntibanazimuha ngo nabwo twakwibaza ukuntu umuntu asaba imbabazi itorero bakazimwima ntazihabwe icyo nacyo kiba ari ikindi kibazo nyine ni bya bintu nakubwiye byo kuba abanyedini n'ibiki na za munyangire ziba ziri aho ntabwo twirirwa duca ku ruhande kuko ngewe itorero narivukiyemo narikuriyemo narikozemo umurimo w'Imana ntabwo ndabona umuntu wihana ngo nibarangiza bamubwire ngo imbabazi ntazo tuguhaye ariko icyo gihe nyine iyo hajemo irindi zina n'izindi mpamvu ziba zigiye zinahari hazamo n'amashyari ibyo ntawe ureka kubivuga n'ibiki biza kurangira atazihawe noneho biba na ngombwa ko abo bagore baza mu itangazamakuru cyo ni igikorwa ntagaya kuko sintekereza ko bari kurega kujya ku itangazamakuru kuvuga ngo runaka yanteye inda icyo gihe akenshi biba bimeze nk'aho noneho ikibazo atari inda ahubwo ikibazo ari uwayiteye iki niko mbibona kuko none se abantu bose batewe inda mu Rwanda bazajya baza kuri social media ngo runaka yanteye inda hari igihe badafashwa batewe inda bakavuga ati ngo reka wenda tuze muri social media twe kujya mu buyobozi bwa wenda batamufunga ariko tuze hano wenda none se reka nkubaze Vita yego ubu nkoreye icyaha kuri iyi mikoro sibyo kuko ntaje kukureba ariko nkagikora byakuraho ko nta kibazwa bibaye ngombwa biriya nibyo nakubwiye babirimo n'amashyari n'ibindi byose byo kugenda bagambana kuko ntabwo nekereza umukobwa watewe inda muri 2014 niba atari na kangahe na 4 na 3 wongera kuboneka muri 2020 umwana afite imyaka 7 ibyo byose aba yaragejeje gushaka se hari icyo bavuganye ntekereza ko byari byaranarangiye ubundi ukumva no muri icyo gihe ahise havumbuka undi ugasanga kuri ca nimwe mu gitondo nyuma ya saa sita harindi ibyo byose aba ari intermediaire yindi ariko byo
ntago nabitindaho ni urwa bose sinateo gusa n'ibindi ugenda ubireba n'iki No, ariko icyo nge mvuga cyo ni ku mbabazi yasabye Yego. ni igikorwa cyiza kandi iyo umuntu asabye imbabazi arazihabwa Bibiliya iravuga ngo nuzisaba ukazimwa ngo uzaburahuriye amakara kuri wa wundi wagomba kuzitanga Yego. niba usigarana ikibazo ariko muri rusange nge ndamushimira nabonye abantu benshi batabyakiriye neza nasomye na za comment zitandukanye abantu bamwe baranambaza se babyakiriye ute byari ngombwa se ndavuga icya mbere umutima w'umuntu niwo mushinjacyaha kandi uyu murimo w'Imana dukora ntabwo ari ibintu dukora biri batekinika oya ni ibintu bisaba umwuka w'Imana Yego. murambabarira ni ibintu bisaba umwuka w'Imana ntabwo ari ibintu ubyuka mu gitondo ngo uvuge ngo yango ndaza kubikora ni ibintu bisaba gusenga ni ibintu bisaba kwicisha bugufi ni ibintu bisaba nyine amavuta reka dukoreshe ijambo amavuta rero amavuta ntabwo ashobora kuza ufite ikintu kikuboshye we nkawe uko yabivuze uko nabitekereje aravuga ati nagira n'abandi banaza wenda bamaze kugaragara ni babiri ariko nge nemera bane abantu benshi banavuga ko ari 28 ariko waravuga ati ngicyo nzi cyo nihanye kandi nabo bandi nibaza nabo nzabakira tuvugane mu bundi buryo atariko nabaye cyari mwigisha nshaka kuba umuntu mushya rero siwe wa mbere wihanye Imana yababariye Dawidi ikababarira Sawuli ikababarira n'abandi benshi natwe yaratubabariye nawe hari ibyo yakubabariye uretse ko wenda we bitanamenyekanye n'iki ariko muri rusange turashima Imana urabona umuririmbyi yaravuze ngo hari intama ngo imwe yari yazimiye erega buri hari ikintu abantu benshi batazi uzi ko umuntu ashobora gukorera Imana ariko adakishijwe birashoboka cyane akabwiriza akaririmba agakora ibintu bikomeye cyane kuko hari ibintu bibiri abantu bakwiye gutandukanya hari ikintu bita gukoreshwa n'Imana hari n'icyo bita gukorana n'Imana Imana ishobora kugukoresha kubera inyungu z'igikorwa ugiye kuyikorera Yego. ariko mutari gukorana reka nguhe urugero nk'aba bantu bacuruza mitiyu akenshi ushobora gusanga yambaye kampani runaka ariko ashobora kuba ataravugana na nyiri kampani atanamuzi ariko ari gukora serivisi z'iyo kampani no mu mirimo y'Imana niko bimeze niyo mpamvu ndagira ngo nkomeze bene data baba banadukurikiye uzajya kubona abantu cyane cyane muri diaspora kumva baraguhamagaye heba pasiteri ba runaka bagize batya namenye none ibintu byagenze gutya reka mbabwire bene data iyi si iri gukoreramo imbaraga ebyiri kandi zose zikomeye hari ubwami bw'Imana buri mu bantu bwo bunakorera mu ibanga mu bwiru kuko nyiri ingoma ntaraza kuyima hakaba n'ubwami bw'umwijima bwa Satani we nakorera ku mugaragaro kuko ari mu bwami bwe rero icyo gihe byanze bikunze hagomba kubamo abananirwa bakayoba bakava mu byizerwa hari n'abandi bantu Bibiliya ivuga ngo ni 7,000 bitapfukamira bari habe no kuyiramya ibyo bintu bigomba kujyana rero hari gukoreshwa n'Imana Imana ikaba yagukoresha n'ibintu abantu bakanakwita inyangamugayo bakanakwemera cyane urabeze hariho n'abantu bazi kwishushanya umuntu akitwara neza Yesu ashimwe nyinshi amina z'imbaraga indimi nyinshi akakubwira imisozi yasengeyeho hari n'abonje mbona bagiye mu butayu bakifotorezayo nkibaza ubundi umuntu ajya gusenga ku musozi akifotoza ate kugira ngo abe agafoto ku rwibutso abagira ngo yereka abantu ahubwo ko asenga cyane ari umunyembaraga no ubundi Bibiliya iravuga ngo nujya gusenga ugiye gusenga ngo jya no mu nzu wikingirane usenge ngo so mu ijuru umenye ibyiherereye abari wubwira ariko ugasanga no kubera ko nyine nakubwiye ikibazo gihari noneho hari n'ibintu byaje bimaze kujya no mu nzu y'Imana ngo ni ugutwika ngo mvuye gutwika hari waje nari nyoboye amasengesho ahantu araza nsaba ijambo arambwira ati ngirira vuba nsature nigendere nti ati mbamba sature nigendere nurasatura urakoresha ishoka n'umuhoro none iyo terme nari n'ubwa mbere nari nyumvise ubundi umuntu ubundi ujya kuvuga ubutumwa vita ubuhinda umushyitsi Dawidi yaravuze ngo iyo mpagaze imbere y'iyo ntebe ngo mpinda umushyitsi ngo ariko ikibazo gihari gikomeye ibi bintu twabifashe nk'akazi gasanzwe kandi noneho twibagiwe ko hari umwuka wera umwuka ntashobora kuza mu muntu wikakaje ubundi iyo tugiye kubwiriza ujya imbere y'Imana ukavuga uti ntaba ari izina ryawe rihabwa icyubahiro Mana acishijwe bugufiya Yego. ndabyibuka n'igihe twajyaga twatura n'ibyaha bigashira ugashaka n'ibyo wibekera kugira ngo wereke Imana ko wamaramaje ariko abantu babihinduye ibintu bisanzwe izi YouTube zaje noneho zo byabaye igitangaza n'umuntu utazi gutandukanya Yohana umubatiza na Yohana intumwa arashaka kwigisha n'umuntu utazi igihe yabatirijwe arashaka ngo nyine ngo atwike ibyo byo gutwika mba numva ariko icyo nge mbona gikomeye cy'ingenzi no kubanza kwita ku bugingo kuko iyi mirimo dukora
tugikora kuko twanditswe mu gitabo. Reka mbwira abantu badukurikiye akantu maze iminsi ntekereza. Yego. Buriya hari ikosa rikomeye. Uramutse uje hano kampani yitwa Impemburo iri kubaka nk'iyi nzu iri imbere yacu, hanyuma nge nkaza ngasanga kapitali ahari, nkahita muganira koko nshaka kuba umuyede, akambwira ati jyamo nawe kora nta kibazo, akibagirwa kunshyira kuri lisite. Iyo bagiye guhemba ntabwo mpembwa, nubwo navunikane. Bazana igitabo bakavuga bati tugiye guhemba abantu dukurikije imibyizi yabo. Ubu dufite abantu bavunitse muri uyu murimo batarandikisha n'umubyizi n'umwe, kuko bakoze batari mu gitabo. Kandi mu ijuru haba ibitabo bibiri gusa, haba igitabo cy'imirimo n'igitabo cy'ubugingo. Nibyo byonyine. Umuntu nkurikiye bimwe twanavugaga kare, fanta wanyweye ntabwo mu ijuru bazibara. Mu ijuru babara fanta waguriye abandi. Ntabwo imyenda wambaye mu ijuru bayizi. Mu ijuru babaza imyenda wambitse abambaye ubusa. Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo nari nshonje urangaburira. Ibyo kurya wariye ntabwo mu ijuru babiha agaciro, keretse ibyo wagaburiye abashonje. Rero igihe kirageze. Ikindi nanone ngira ngo mbwira abantu, hari n'abantu bakora imirimo ariko nanone batanditse, twari tumaze kukivuga. Bagakora cyane, nibo baguze ibyuma by'insengero, nibo baguze imodoka z'abashumba, nibo bagize ariko nibo bafasha abantu ariko batanditse mu gitabo. Kandi umuntu ugufasha nibwo wabimenya ko atanditse mu gitabo, utinya kubimubwira kuko agufasha. Ukavuga uti niwe wishyura inzu, niwe unyambika, niwe ugira gute. Rero ndagira ngo abantu badukurikiye babanze babimenye, babanze biyandikishe. Oh haleluya, bajye mu gitabo, kuko imana igiye kuvuga. Ubundi se dutegereje iki? Ibyorezo bizaza, birahari. Ubundi covid yakangaranije abantu n'abahanuzi batangira kuvangirwa. Umuntu akaza ati Imana irambwira ati ntabwo birenze uku kwezi itaragenda. Ukundi nudusigisigi. Ukundi tibimeze gutya na gutya. Kubera iki? Iyo abantu bahungabanijwe n'umuyaga, badashikamye. Nasomye ijambo ejo bundi mu byakozwe na 27, icyo gice abantu badukurikiye bagisomerera ryoshye cyane. Ngo bari mu nkuge, ngo bateraganwa n'umuraba, ngo Pawulo abwira izindi mbohe bari kumwe zari 276. Ngo bari bagiye i Roma kwa Kaisari kugira ngo baburane. Ngo arababwira ngo muhumure mutuze Imana turavuganye, irambwiye ngo twese tuzagerayo amahoro. Atanga ihumure mu bantu. Ibi byiringiro ntushobora kubigira udafite wa mwuka wera. Wa mwuka wera rero ntashobora kuza mu isi y'ibyaha. Yego. Hari umugabo nkunda cyane aherutse kwigisha ijambo, iyo umuntu yigishe neza ngafashwa ndakotinga mbisubiramo, nta nicyo bitwara. Paulo yaravuze ngo ibyo mwanyumvanye mu bibwira abandi bantu bo kwizerwa bashobora kuzabibwira abandi. Ahubwo ikibazo dufite, umuntu amenya ibintu akumva yabipfana, akumva yabivuga wenyine. No mwivuga butumwa ahubwo niho biba cyane cyane nk'abafite insengero. Agatuti ntakanje buri wa mbere buri wa kabiri, nubwo ibyo yabavuga bishira, araguma agashakisha ibindi cyagasubiramo ibyo yavuze mbere, ariko hatagira undi muntu uvuga. Mugabo yaravuze ngo niba uvuga mu ndimi ukaba wuzura umwuka, ukaba nyine ufite impano z'umwuka, yego, ngo ariko ukaba udafite imbuto z'umwuka wera, aravuga ngo umwuka wera uzabanza usubizeyo, ubanze ujye gushaka imbuto. Ntabwo isahani igeze, ntabwo dukeneye ibintu by'iterabwoba byo gukanga abantu, kuvuga mu ndimi nyinshi za teolojiya ndende. Abantu bakeneye kukureba bagahinduka, bakamenya ko uri umwigishwa wa Kristo. Abigishwa ba Yesu ntabwo bigeze, nta biterane bakoresheje ngo abantu barabarebaga bakavuga ngo aba ni abantu ba Yesu. Izina riva aho ngaho. Rero ibyo ngibyo ku kijyanye na Theo cyo ndamushimira igikorwa yakoze. Kandi ubundi itorero iyo umuntu yihanaga, twese twaraborogaga tukavuga tuti Mana ushimwe, urakoze ugaruye umuntu. Kandi ikindi abantu bagomba kumenya, Theo ni umuntu wubatse imitima y'abantu benshi cyane. Kuvuga ngo wamwimye imbabazi niki, ni nko gufata zahabu ukayitaba mu butaka kandi ubizi ko ari zahabu. Bivuze ngo kumwima imbabazi, kumujugunya. Njya mbibona mu madini menshi, umuntu akabashoboye ibintu kandi vitali. Niba umuntu ashoboye ibintu akaba yarabihawe n'Imana, icyambere nta nama yabaye ngo bakugishe inama utanga igitekerezo mbere yuko abihabwa. Iyo habaye inama ifata ibyemezo ikarangira bataguhamagaye, ntuba ugomba no gutanga igitekerezo, kuko iyo uza kuba ukenewe bari kugutumira. Kuba utahamagawe ugomba gushyira mu bikorwa imyanzuro yafashwe. Niba Imana ihamagaye Theo ikamuha ibihangano, imukuye Kabarondo ikamurenza uturere tungahe ikamuzana hano, agafasha abantu imyaka 8-10, nta muhanzi nzi muri gospel umurusha album nyinshi, nta muhanzi nzi wakoze ibiterane biruta ibye, nta muhanzi nzi hano muri gospel waririmbye n'ahatari mu biterane by'Imana. Ahantu hose iyo uvuze Theo n'umusaza aramuzi, n'umukecuru aramuzi. Uwo muntu rero niba yagize intege nkeya, ntabwo tugomba kumujugunya ngo ducelebrate tuvuge ngo ngo aragende n'ubundi yari ngo ubundi se ngo yaramaze iki, yarakimaze. Abagomba kugaruka, kandi kugaruka kwe ni amahirwe, ni umugisha ku itorero ry'Imana.
njye numvaga abantu bose badukurikiye aho bari twakomera Imana amashyi tukayivugiriza impundu tukayishimira, abafite telefone ye bagakoresha momo bakamwoherereza fanta bakamubwira ati garuka mu rugo kwa so wari waragiye ariko dore wagarutse, Imana ibishimirwe. Aho nibwo tuzaba twubaka ubwami bw'Imana, kandi ntabwo umwanzi wacu azavugiriza impundu kunesha. Aba banyamahanga iyo babonye duteragirana tumujugunya dukubita ibibuye dutera imijugujugu baravuga bati murebe abantu nese twazabahindura dute. Ariko kumubungabunga tukamubwira tuti humura turahari garuka mu rugo, numva ari umugisha ukomeye kandi njye namushimiye, kandi urakoze no kumbaza icyo kibazo cyiza. Yego. None wigeze kuvuga ngo ADEPR yamwimye imbabazi, tukibaza ngo ni iki cyihishe inyuma yo kwimwa imbabazi kuri Theo muri ADEPR? Ese yakoze ibyaha byinshi cyane kuruta iby'abandi? Ese ntabwo yazisabye zikwiye ku mutima? Nakubwiye ibyango cyo ngicyo ubundi cyasubizwa n'umuvugizi wa ADEPR. Niwe wagitanga ibisobanuro burahagije, ariko nge nkanjye nkasugira kuzimwima kandi yazisabye, kuko yavuye Bugande araza ajya kuri Shero yasengeraga asaba imbabazi, abo bana bavuga arabemera, araje arazimwa. Agiye no mu giterane ku Nkombo banga ko aririmba ya rekomandasiyo wavugaga. Ariko ntaranarengaho, reka mvuge kuri ya rekomandasiyo nabaye nkunayisimbukaho, reka nyivugeho. Yego. Ubundi rekomandasiyo ni urupapuro bandika barwita ngo ni ubuhamya bw'umukristo. Bitangiye kubaza ikibazo, bagoye rekomandasiyo ugiye Rusizi mwivuga butumwa uzamarayo icyumweru, ukagenda wagera Muhanga ukavamo ukarara muri roge, urupapuro ruracika kuko waraye muri roge. Wowe urarugumana. Iyo ugeze se i Rusizi ukarubereka ntibahita bakwakira ukaryigabura nk'umukristo cyane rwose. Mwese ntiwaguye? Waguye. Jewe ikintu mbona biriya ndabyemera ni protokole yabo, ariko ntabwo ryakabaye ihame cyane ngo nugera ahantu ngo bavuge ngo ntabwo bwiriza kuko utazanye cya gipapuro. Igipapuro uza abantu bakoze ibyaha bakigendana mu ikofi bagifite. Njyewe mbona bakabanje bakakubaza ngo urakijijwe, nkunda Pentecote y'u Burundi ntabwo bajya bandika urupapuro. Iyo ugiye kubwiriza barakubaza mu cyumba, umushumba akakubwira ati urakijijwe? Yego. Ukamusubiza ati yego ndakijijwe. Urumva se nta kantu wakiyezaho mbere yuko tugwa mikoro ngo uvuge ijambo ry'Imana? Waba ugafite ukamwaturira nk'umushumba ukajya kubwiriza. Ariko kumbwira ngo tufata urupapuro ngo rwanditswe n'umushumba, ubundi nawe yarayavuyeho, naho mu gitondo wari kwandikiye ukumva bamuhagaritse, nk'umupasiteri wambatije baramutenze. Mba nibaza nzasubiremo bongere bambatize, ese byarahuye? Ariko n'ubundi nkibuka ko siwe nari nizeye Yesu. Ariko ibyo bintu byayo mahame n'izo protokole zimeze gutyo akenshi zizajya zinatubuza kwagura ubwami bw'Imana. Hari ikintu njye mbona cyiza mu matorero amwe namwe ya Pentecote, hari ubwo ugerayo bagiye gutanga nk'igaburo ya mihango ikomeye, bakavuga bati dufite umushyitsi witwa Vitali, abantu bamuzi bagire batya, tukamanika ni umukristo bakaguha igaburo. Ibyo nibyo bihagije kuko nibwo buhamya bwawe. Ariko urupapuro mbona rutakabaye rubi ikibazo muri ubwo buryo. Hanyuma rero kuba atarahawe imbabazi cyangwa akazimwa, bishobora kuba ari igihe cyari kitaragira ngo azihabwe, bitewe wenda n'ibyemezo yari yafatiwe n'uburemere bw'icyaha. Yego. Wenda base bari banategereje n'abo bandi ko bazaza bavugwa, wenda se yari n'amakuru ashyushye n'iki, cyane cyane ko n'imbabazi yagombaga gusaba nk'umuntu ufite izina riremereye zagombaga gutangwa na biro ya ADEPR. Wenda se ntibabiboneye umwanya kubera imirimo myinshi bagira, ariko icyo mbona igihe cyari iki ngo azihabwe, kuko aravuga ataha ni mu rugo, rega nta mwana uva iwabo. Njya numva bavuga ngo runaka ngo yavuye muri ADEPR, ntabwo avamo, ahubwo ni nko kwakunda umwana ava i Muhanga akajya i Kigali, akajya gushaka ubuzima akongera akagaruka, cyangwa se akagira ibyo ajya kwiga. Ariko twese turabizi ko Pentecote ari umubyeyi, ni itorero ryatureze mu buryo bumwe cyangwa ubundi, riranadukuza. Ibyo nta muntu ubihakana, n'abashumba benshi dufite mu matorero atandukanye bose banyuze aho ngaho. Rero numvaga igihe ngiki cyaba kigeze kugira ngo wenda Theo nyine abe yafashwa, yoroherezwe kugira ngo abohoke gukora umurimo w'Imana, cyane cyane ko mva n'abo bantu bamuregaga bamaze kumvikana nawe. Yego. Nkawe nk'iyo urebye nkasugira, abantu benshi ntabwo bakiriye ziriya mbabazi Theo yasabye. Bamwe bagiye bamutuka, abandi bati ni nka bya bindi bya mbere n'ubundi uzakomeza. Ariko nkawe nk'iyo urebye usanga ari iki kintu izi mbabazi Theo yaje gusaba, noneho akajya no kwitangazamakuru, cyane ko n'abamuregaga cyangwa se n'abamushinjaga nabo bazaga gutangazamakuru. Izi mbabazi yaje gusaba, usanga nkawe uri kubona ari iki kintu zigiye gukora mu mitima y'abantu benshi, bitewe n'ukuntu bari barafashe Theo ku bwa ADEPR Mutenga, ku bw'aba badamu baje mu itangazamakuru. Usanga ari iki kintu zigiye gukora, guhindura muri sosiyete nyarwanda. Bongeye icyo mbona icya mbere ni uko imbabazi ntabwo Theo yazisabye abantu gusa, yabanje kuzisaba Imana. Ahubwo abibwira abantu babyumvise, kuko ibyo ni nako iyo protokole nyine yakabaye ikorwa. Yego. Kuko icyaha cya Theo cyaramenyekanye,
byari ngombwa ko abantu bamenya ko nyine yahindutse ari undi muntu mushya. So ikiriya cyo mbona nta kibazo cyane byateza, ahubwo abantu bo batabyakiriye bifuzaga ko hakorwa iki, kuko nyuma y'imbabazi nta rubanza rubaho. Iyo umuntu asabye imbabazi akavuga ati ngewe ndihannye, nta rundi rubanza rubaho, kandi iyo umuntu azihawe aba azihawe. Icyo nemera cyo ni uko Theo imbabazi yabanje kuzisaba Imana. Kuza mu itangazamakuru kwari ukubibwira abantu ngo babimenye, kuko n'ubundi bari bafite iyo shusho ye cyangwa iyo sura ye. Rero numvaga abantu nta n'ikintu gikwiye kubavuna, kuko birega byigeze biba kuri Pawulo. Pawulo ngo yigeze agenda avuga ubutumwa, ibitangaza biraba, ngo abantu baza gusanga uwitwa Timoteyo baramubwira bati nawe wifatanije nawe n'ibintu uriya mubyeyi wawe mu mwuka yakoze. Pawulo ngo abimenyera, aramwandikira aramubwira ati kandi urwo rwandiko uzarusomera abakuru b'itorero bose. Aramubwira ngo ndashimira Kristo wambashishije, kuko yatekereje ko ndi uwo kwizerwa akangabira umurimo. Aravuga ngo nubwo nabanje kuba umutukanyi, asubiramo bya bindi bamuvuga ngo mba umugambanyi, mba n'umwicanyi. Aravuga ngo ariko umwami wanjye yarabimbabariye kuko nabikoze mu bujiji ntarizera. Erega abantu bamenye ko uyu munsi aribwo Theo yakijijwe. Uyu munsi ubu nibwo yabayemo Kristo. mbere hose ntabwo ari umukristo. None se wakora biriya byaha ukijijwe nyine? Ubu Theo yakijijwe ejo kuva asabye imbabazi, nibwo yakiriye agakiza. Buriya babyita gute? Ni icyaremwe gishya. Ni icyaremwe gishya. Ubu Theo wa kera yapfuye, ubu haje Theo wundi mushyashya w'umukristo w'umukozi w'Imana. Mbese ni nka rya jambo wari umaze kutubwira ngo umuntu ukorana n'Imana n'ukoreshwa nayo. Theo yakoreshejwe n'Imana, none agiye gukorana n'abanebwe n'Imana. Aravuga ati ngiye ibyaha kujya nkora. Erega ntabwo byambujije kuririmba. Sa Uganda hose yakoraga ibiterane, na hano yabikoraga, kandi yitwa ngo ari inyuma y'itorero. Wenda ntiyakirwaga muri uwo muryango wa ADPR, ariko kandi yakirwaga. Ariko kandi ntibyamujije kuririmba ngo abantu bafashwe. Rero none yashatse gukora cyo ubusabane n'Imana, none abikore ashimwa n'Imana ndetse ashimwa n'abantu. Ndumva rero abantu bakwiye kubyakira, kandi ntabwo ari ibintu bikomeye cyane, ni ibintu bisanzwe, abantu bakwiye kubyakira. Mu by'ukuri nk'umuvugabutumwa, nubwo ari ishimwe cyangwa se ari ikintu cyo kwishimirwa kuba yaje gusaba imbabazi, ariko niki kintu wagaya Theo mu rwego rwo kugikumira no mu bandi bari inyuma ye ku byo yaje gusabira imbabazi? Ntabwo ndi bumugaye, kubera ko buriya nta muntu utagwa. Bibiliya iravuga ngo turi mu isi dufashe igihe mu ntambara, kandi cyatumye Theo agaragara nk'aho ari we wabikoze, si we ubikora gusa, ahubwo ni ya zahabu nakubwiye. Satani atera igiti kitarimo imbuto, ntabwo bajya bagitera amabuye. Satani arasa ahantu hari ubutunzi, kandi yari abizi ko kugwa kwa Theo byanze bikunze umuziki wa gospel ari ikintu ububuze. Niyo mpamvu yarashe hariya. Ahubwo icyo nabwira abandi bantu badukurikiye, ikosa rya Vitali ntabwo rintera gukora ikosa, kuko Vitali yakoze ikosa ntirigire icyo rimutwara ngo nanjye binyigishe kurikora. Nibagumane indangagaciro n'ubuhamya bwiza. Hanyuma Theo ni umuntu nyine wanyuze muri ibyo bihe kandi wabivuyemo, bizadufashaho kugira, kuko ntabwo Bibiliya iravuga ngo twe kwigana ikibi, ahubwo twigana icyiza. Ntekereza ko ibyo nta muntu wabyigiraho ngo bimutere nawe kubikora, ahubwo ni ukubasabira imbaraga abatarabijyamo nyine, cyangwa ngo babigwemo, kugira ngo, kuko iyo Satani arashe umuntu akabona aramuhamisha, ashaka n'ukurikiraho. Ubwo rero ndagira ngo nkomeze abandi, baba baririmbye cyangwa n'abakozi b'Imana muri rusange, twihangane dukomere. Twihangane dukomere. Hanyuma wenda turi kugira ngo twimuke kuri aka kantu tukaveho, tujye mu minota mike dusigaranye, tujye kuri wa mwanya w'ijambo ry'Imana. Nk'abakristo muri rusange, itorero rya ADPR Theo abarizwamo ndetse na Theo ubwe, niki kintu wababwira aka kanya kugira ngo twimuke kuri aka kantu? Icya mbere ni ugushima Imana ku bwa Theo. Ubundi iyo mu biterane byose twakoraga, iyo twihanaga umuntu umwe, impundu zaravugaga. Hari na siroga ibaho mu biterane by'ivugabutumwa by'ububyutse, ivuga ngo iyo ihanye umuntu umwe mu ijuru impundu ziravuga. Ubu ndibaza mu gitaramo, mu ijuru hari igitaramo, no mu isi bareke tunezerwe. Nibyo navuze, babwire Theo, babongere bamukaribisha, bamubwire bati karibu, turacyagukunda, turagushyigikiye, Imana ishimwe kutazimiye, Imana ishimwe kuje. Kuko ndibuka abantu bajya basoma igitabo cy'umugenzi, umukristo ngo yageze ahantu ahura n'umugabo witwa Parowoni. Parowoni ngo yari afite ibibaraga byinshi, ngo afata umukristo amukubita hasi ngo mwisabe y'ibyondo,
ngo amujya hejuru ngo ameze nk'ushaka kumwica. Mukristo ngo yibuka ko afite inkota ariyo jambo ry'Imana, ngo ayikuramo ngo ayiteye Paroni, ngo Paroni ngo arabandagaragwa nka hariya. Mukristo ngo amuhagaze hejuru aramubwira ngo wa mwanzi wanjye wewe kunyishima hejuru, ningwa nzabyutswa n'amaboko y'Imana yanjye. Turashimira Imana ko itataye Theo, yakomeje kumukurikirana ikabimugaruye muri ubu bwami turimo dukorera kugira ngo twubake ubwami bw'Imana. Cya kabiri no gusaba ADEPR kumwakira nka wa mwana w'ikirara wagarutse. Wa mwana ngo wisubiyemo aravuga ati mu rugo kwa data hari abagaragu bararya bagasigaza, uwagaruka mu rugo aragaruka. ADEPR mwakire nk'umubyeyi. Hanyuma igice cya gospel cyose cy'Iyobokamana muri rusange barabizi ko ari umuntu w'ingenzi, ni inkingi muri buno bwami. Bamwakire, bahumurije umutima we, bamushyigikire. Ikindi nsaba abagenzi banjye bankurikiye, tumurwanira ishyaka ryo kongera kumwubaka mu mitima y'abantu. Rega buriya Vitali, njye nshobora kukuvuga ku bantu 100 nkakuvuga neza, abantu bakanezerwa cyane rwose. Aho ikosa dufite muri buno buzima ni ukwica Vitali nkamwicira mu mutima wa Sugira. Ni ukuvuga ngo hari umuntu ushobora kuza agahura bakambwira Vitali, ariko Vitali ni umunyamakuru mwiza, impemburo uyibona ute? Ngatavuga reka reka nuriya muntu nibiki. Ni ukuvuga ngo mba mfashe Vitali nkamwicira mu mutima wa Sugira nkanamuhambamo, ku buryo Sugira igihe ahantu hose abonye Vitali ahita avuga turiya baramubwiye nta kigenda. Iyo ni indwara turwaye tugomba gukira, tukiga gushyigikirana, kubaha amavuta y'abakozi b'Imana no gufatikanya. Icyo nasaba abanyarwanda muri rusange, ndabizi ko afite abakunzi benshi, ni ukwishima nyine tukamushyigikira, numva ibyo bihagije. Yego. Hanyuma twimutse kuri ako kantu, mu minota mike dusigaranye ntabwo twabura kumva ijambo ry'Imana, nubwo wagiye uvuga ijambo ry'Imana mu kiganiro twagiye dukora, ariko hari ijambo nyamukuru wateguriye abanyarwanda ndetse n'ababasha kumva ururimi rw'Ikinyarwanda bose badukurikiye aka kanya. Urakoze cyane. Ndagira ngo nsome ijambo ry'Imana hano. Ndashaka gusoma Zaburi ya 73 umurongo wa 28. Ijambo rigufi ngira ngo nsangize abantu badukurikiye, ariko ndabizi ko ribabera iry'umugisha mu izina rya Yesu. Ndanashimira Imana kubw'uyu mwanya mu maye, ibyo ari byose nyine iyi niyo mpano nkoreramo cyane, kandi ndumva bube byiza. Haranditse Zaburi ya 73:28, haravuze ngo ariko jyeweho kwegera Imana niko kwiza kuri jye, Umwami Uwiteka niwe ngize ubuhungiro, kugira ngo namamaze imirimo wakoze yose. Amen. Ndasubiramo, ariko jyeweho kwegera Imana niko kwiza kuri jye, Umwami Uwiteka niwe ngize ubuhungiro, kugira ngo namamaze imirimo wakoze yose. Imana ishimwe cyane. Ndashaka kuvuga ijambo ritoya ryitwa guhungira ku Uwiteka. Haleluya. Iki gitabo bacyita Zaburi. Zaburi igizwe n'ibice 4, iri mu byiciro 4, ntabwo ari byo dusobanura cyane, ariko intego ya Zaburi ubundi birasobanura ngo ni amasengesho y'ibihe, ni uruhererekane rw'amasengesho. Nibutse umuntu wese udukurikiye muri aka kanya, urimo gukurikira Impemburo ndetse na Kizabonwa TV, aho uherereye hose, ndagira ngo nkubwire ngo gira Uwiteka Imana ubuhungiro bwawe. Bibiliya yavuze uyu ni uwitwa Azafu. Azafu ngo yarabayeho ari umuramyi mu rusengero rw'i Yerusalemu. Yarakuriye abaramyi. Abaramyi babaga i Yerusalemu bari bagizwe n'itsinda ry'abaririmbyi baje no kwitirirwa Azafu. Hanyuma uyu Azafu ni wari umuramyi mukuru muri Yerusalemu, ariko ngo yari umukene, ntabwo yari umutunzi. Yari umuntu uraho uramya Imana full time mu rusengero. Yabayeho ku gihe cya Dawidi ari umuramyi, haza kugera igihe uko ibihe bigenda bisimburana, uruhererekane rw'ibyo bihe, ariko ngo akabona abantu bose bameze neza, wameze nabi. Nk'uko umuntu nkurikiye ashobora kuba ameze, ushobora kuba ukoreye Imana igihe kirekire, ushobora kuba tugeze mu kwezi kwa 9 nta gitangaza cy'Imana urabona, kandi byahereye mu kwa mbere wizeye, mu kwa kabiri urizera, mu kwa gatatu urizera, mu kwa kane ukomeza kwizera, mu kwa gatanu, mu kwa gatandatu, mu kwa karindwi ntiwacogora, ariko uri kwibaza ngo Imana iri hehe. Bibiliya iravuga ngo aza kujya mu rusengero ababaye cyane, agiye kubaza Imana impamvu ameze nabi. Nuza gusoma kiriya gice cyose wowe nkurikiye, ngo yari ameze nk'uwacogoye, ngo abona gukorera Imana ntacyo bimaze. Harimo aravuga ati wabivamo nkabyihorera, ubundi Imana ndayikorera kubera iki? Dore uko abandi bantu bameze. Ngo agenda babaye afite agahinda, ngo agezeyo Imana izana imvura y'ibyishimo mu buzima bwe. Ubundi kizakubwira ko Imana igiye kugutabara uri mu kibazo, wumva amahoro muri cyo. Imana ishimwe cyane. Wowe unkurikiye, ndagira ngo
Imana igukiza ibintu bimeze nka panike, ibintu bimeze nka pressure, ibintu bimeze nka stress. Ikizakubwira ko ijuru riri hafi kugutabara, ikizakubwira ko ijuru ryururutse ryenda gusatira ubuzima bwawe, nuko uzumva amahoro kandi uri mu kibazo, ukumva ihumure kandi abandi bari kuvuga ngo birarangiye, ukumva amahoro abandi bakubwira ngo kanseri nticira, ukumva amahoro abandi bakubwira ngo diabete nticira, ukumva amahoro bakubwira ngo covid warayanduye. Iyo urimo wumvira amahoro mu kibazo, haleluya, Imana iba iri kugukomeza kubwira ngo humura ndi hafi. Reka kubwira Vitali ikintu gikomeye, igihe cyose uzaba uri mu ntambara, ubona ibintu bisa nkaho byakomeye, ubona ibintu bisa nkaho byivangavanze, ujye umenya ngo biri hafi kurangira. Ubundi intambara irangira ari uko ishyushye. Iyo intambara itarakomera mu ijuru baravuga batarihangana turamuzi, iyo bitaraba bibi cyane mu ijuru baravuga bati turamuzi ntacyaba, iyo abantu bakigufasha mu ijuru baravuga bati tube tumuretse abanze yige kuba adafite abantu. Iyo umaze gukomera, haleluya, Dawidi yaravuze ngo nicyo gituma ntazanyeganyezwa, ngo kuko ibirenge byanjye nabishinze mu masezerano. Ubundi Imana birayoroheye kukubwira ikintu igahita igikora. Ubundi mu buryo bw'ubumana, iyo Imana ivuze ngo Vitali nzakugirira gutya, Sugira nzakugirira gutya, automatically bibe byamaze gukora. Ahubwo hari marayika ujya gushakaho icyo Imana yakubwiye kiri. Niba Imana ikubwiye ngo nzaguha imodoka, irabizi ko niwanyu ntawe wayitunze, irabizi ko nta n'amafaranga ufite kuri konti yayigura. Hari undi muntu uba ufite imodoka yo kuguha ariko mutarahura. Icyo marayika akora rero, niyo mpamvu birivuga ngo Imana irinda ijambo ryayo. Mana ishimwe ngo ikarikurikirana, ngo ikariherekeza ibihe ibihumbi, ngo kugira ngo risohoze. Nuvuga ngo hari marayika ushinzwe kugenda kusanya umugisha wa buri muntu, akajya kuwusanga aho uri, waba uri muri Aziya, waba uri muri Amerika, waba uri muri Oceania, waba uri muri Afurika, waba uri muri East Africa, waba uri muri Kigarahagaha. Hari n'abantu banyura ku mugisha wabo, ukanyura ahantu kandi ari iwawe ntubimenye, ukajya ugenda ugira ngo uri umushyitsi uri kwitemberera. Naho Imana iri kukunyuza mu kirere cyaho kugira ngo umugisha ukwambare, umugisha ukumenyere. Wowe unkurikiye ntabwo nzi ibyabaho biri, ntabwo nzi umugisha wawe uherereye, ariko natumwe n'Imana kukubwira ngo warakoze guhungira ku Uwiteka. Uyu mugoroba wowe dukurikiye, cyangwa se ni mu gitondo aho uherereye, cyangwa se ni amasaha atandukanye, ndagira ngo nkubwire ngo hungira ku Uwiteka. Hari abantu wahungiyeho baragusiga, hari n'abazagusiga n'ubu ngubu, hari abantu wizeye baraguhemukira, hari abantu bakubwiye ibintu ntibabikora. Yewe ikimenyetso cy'uko batari kubishobora nuko nawe hari abo wabwiye ibintu birakunanira, bikubwiye ngo uko byakunaniye niko n'abandi byabananiye. Ariko hari umugabo utajya unanirwa witwa Yesu. Bibiliya iravuga ngo avuga ijambo akarikurikirana, ngo akarihagararaho, ngo kugeza risohotse, ngo aririnde ibihe ibihumbi kugira ngo aryuzuze. Azafu ngo ajya mu rusengero ababaye, niwe witangiye ubuhamya aravuga ngo nagezeyo ngo ibirenge byanjye ngo byari bugufi bwo kugwa, ngo ariko Uwiteka ndamizi neza ye, ngo Imana imwibutse ibihe byiza, ngo yumva umunezero mu nda ye. Arangije ahugura abantu arababwira ati ibyo kugwa ndabiretse. Wowe unkurikiye wari ugiye kubivamo, wumvaga warambiwe, uri kuvuga ngo abashumba baragusengeye ntibyaba, uri kuvuga ngo baraguhanuriye ntibyasohora. Reka nkubwire, baraguhanuriye ariko sibo bari kubisohoza, baragusengeye ariko sibo bari kubisohoza. Iyo baza kuba babishoboye ntibari kwirirwa bagusengera, bari kubikora. Ahubwo biringiye Imana yawe. Ndagira ngo iyo Mana uyigarurire icyizere, subiza ibirenge byawe mu masezerano. Azafu aravuga ngo ibirenge byanjye byari bigiye kugwa, ngo ariko Uwiteka arandamira ngaruzi neza ye. Ageze ku murongo dusomye wa 28 aravuga ngo ariko jyeweho niwe wivuze, yavuze ngo nubwo abandi mutabijamo, nubwo abandi mwabyihorera, nubwo majorite yabidahari, aravuze ngo jyeweho kwegera Imana niko kwiza kuri jyewe. Umwami Uwiteka niwe ngize ubuhungiro, ngo kugira ngo namamaze imirimo itangaje Uwiteka yakoze. Reka nkubwire nshuti yanjye, muri uku kwezi kwa 9 ibyiringiro byawe byose bishyire kuri Yesu. Imana bariyo wiringira nayo izabisohoza. Bibiliya iravuga ngo ikoreze Uwiteka urugendo rwawe, abariwe wiringira nawe azabisohoza. Abantu mwagendana bakagusiga, abantu mwagendana bakananirwa, wakiringira famiye bikanga, wakiringira umugabo akaguta, wakiringira umugore akagusiga, wakwiringira amafaranga agashira, wakiringira ubuzima bukarangira. Ndagira ngo wiringire Uwiteka mu izina rya Yesu. Hanyuma uzamamaza imirimo itangaje Imana yakoze. Ndimo senga muri uku kwezi kwa 9, Imana yarambwiye ngo nimbwira abantu ngo n'ukwezi kwihumure. Wowe unkurikiye ndagira ngo Imana ikumpere ihumure. Ntabwo nzi biguhangayikishe, sinzi ibikubabaje, sinzi agahinda ufite, sinzi intambara ufite, sinzi ingorane uri guhura nazo, ariko ndagusabira ihumure mu izina rya Yesu. Imana iguhe umugisha. Reka dusenge kubwira ijambo. Data mu izina rya Yesu, urakoze kubw'ijambo ryawe. Ijambo ryawe rirakomeye, rifite imbaraga, ryabayeho tutarabaho, rifite ubutware bwose. Haleluya. Niyo mpamvu usenze ngo iri jambo riherekeze rijya inyuma, risoza icyo waritumye. Ubugingo bwa buri muntu dukurikiye ndabusengeye, buri imbaraga yose imurwanya uyirwanye, buri kintu cyose kimuhiga ugihige, kimuca intege ugica intege, ikimunaniza ukinanize. Reka ibyiringiro bye kumukoza isoni, ahubwo abone neza yawe muri uku kwezi. Mbabazi zawe n'urukundo
bimwomeho iminsi yose. Jya inyuma y'iri jambo kugira ngo twumve ubuhamya bw'ibitangaza wakoze mu izina rya Yesu. Amen kandi amen. Imana iguha umugisha mu izina rya Yesu. Amen. Imana iguha umugisha Sugira kubwira ijambo ndetse no kubw'iki kiganiro. Imana iguha umugisha. Murakoze cyane. Tugushimiye wowe udukurikirana buri munsi mu biganiro byacu, wakoze subscribe, turagushimiye kandi nawe turayikora, twubwiye ko uyu ni umwanya mwiza wo kugira ngo tujye tubana mu biganiro byacu, kandaho. Hanyuma hari umuntu ushobora gushaka kuganira na Sugira, ushaka ko yasengana na Sugira yamubona gute? Nyuma abantu bashobora gukurikira inyigisho tugenda dutambutsa, mfite channel yanjye inyuraho inyigisho zanjye izo nkora, ni wandika Sugira Stephen, hanyuma inyigisho zose dukora ukazibona. Ikindi hari telefone ushobora kuduhamagaraho ukeneye ko tukugira inama, dusengana cyangwa se duhugurana mu buryo butandukanye, twabana. Ni 0782 59 65 68 0782 59 65 68. Ushobora kutubona kuri WhatsApp ndetse n'izindi platform zacu zose, YouTube, Instagram, ahantu hose, kuri Facebook ushobora kwandika nyine Sugira Stephen, hanyuma tukabana. Imana ibaha umugisha cyane. Amen. Turabashimiye rero, mugira amahoro y'Imana. Ngiye mvuga nitwe afite ibiganiro byacu byo nakagaruka. Ciao ciao.